Tegereza amasaha atandatu yose nta mutari kubona barangiza bakangu ni kumwe wajure kwa kuita gahunda mwana wabangu woji usano chie mwana woji doku mga nga wati ujiri mwana nyibisha nangu mbisi njewe wana kite gahunda kujihara hariji uso ubunda hajira chari utashi kani ujanuka jivuwa nisa mambisi za bangu vafu wahu sawa wanda kumbona wabishi umusira cyangwa bari kubona nta indi casque ifite hare bakagira ngo ntago ndi mu kazi ago bazi ka kazi genda gakora n'abafite casque nayo nayifite umuntu mugenzi yaje ndamujyana nayo babika bazi ko ngiye ntumika ako niba menya ari iki cyapa kirimo kirantera umwaka kankwerekaho n'iki n'igirimbire hano chanda pari kanga hano niho ndabona ino rompu imeze neza kabisa muni na mbere yose yo nizira anga wenda nako wote mota tujeje na ugiye uri murajya ese ase kungura ko ngai cyari cyari uri murajya nabireka kandi cyara wa mugenzi wa nani ukazi mereza classic uri murajya ese tajera mu busanzwe ndee nese kaske ni bwe cyambe se uko uri ho ubugize ibyaho nkakora impanuka nkagura bira nari bitugeze nako cyari ni igihu nta kaske aho byo na ugende namagubu na uragenda namagubu Oje, kandi ntwara nayo mu mikugu nkukata mure sanga ni uyu mwana no waso ndimo nkukata uyu mwana no waso tugende byo tugenda cyo kunaje bise ko nuka uragenda namaguru kandi muzungu yarabikemuye none kwagenda ndagikubita ndaguhonda wanyishyuye wowe wanyishyuye ratatu nijyanye ugure kamwe hari uri na moto ese ko numva ngo afite iki Eche, inde. Moto ni yas.
sister icyora atakiraho nako cyo cyangije ariko wakwica we cyukakireka mukobwa mwiza nkawe sha ngiye nyina nyuko bani akoma gura nyuko cyuke reka kugize uwa shakunesha umwana nkureba ibyonyesha afite wowe taya ngo ni nka Obama eh sister sha ndaki cyo twigendere wowe ndagutamo net mwana nakataraga nk'icyo none Baby, where did you get it? Oh, yes. No, no, who gives a foot? Now, before you become to wood. Oh, yeah. I know you are. I'm going to go to the house. Kwigendere none wowe ndakugezaho mwana twenguriye kamwari musurabije ko yemeye kugenda yisuri kugigira mwana ntagushaka ko nyanwa mutemo kamwari imbe wakicaho eh aho zibunda kugeza ikindi urabona nta kumumimere ubu ni wicayeho ntago ntembaga nese wandi isonde za kureba nani murazira turaziranye ubu yahira inka zo mu rugo rwo sinzi impamvu aje yicara kuri moto yawe I'm going to go to the house.
Come on, Paragam Gomaganatano, Mugutan and Guhedi foot. Do Yingi no Nanjay and Aguruk. Room, a panacujanate has been Jim Fubihan. Shibsho. Murasha away. Go, I did look on with Tarashing up far. Necombanu Mosim Wijen de Ra. They couldn't we check Kurimot. That's an important Mosimanka or Russia for Tana, would there a cow go on a good one? Aho kwa njijimana, shange michano rafatani. Nuhundi wewa nikuitu njani kujimu. Gawo ya chature. Narinara yewe yuko araba saza muteri sasemi. Arewe. Mimi yako mishu nganga. Sujo, mzee. Macho ni jikanga. Munu jikanga ya tukwa emotonga kajirimana mu. Kwa yaze kwa kashawa mzee. Kali nishiru chirapu. Akuse mzee. Na kwa njijira mbonu muna mbutu kwa na motu. Nukuli kuima, nosha mubeshi. Aha, do. Nyabimbere udapfungwa nanje warangari noneho boye kanara rushye amadaimoni mu rugo arante no munsi naho ngeza amadaimoni urange na urashaka amadaimoni nakurimo no surashaka ho nosho watwaye moto jgar ko nkuje kumivuga muze muze kamatsa parike moto nguhenye ko arunaga muze nguhenye agicucu uzagikinisha abamotari bonangana na ngeza amaze ushiremo za ushiremo cyo genda naruka gahungu biture ko nakuru Funny. I'm going to go to the house.